ikigisho cy'uyu munsi imibereho yacu uko tubaho igitabo cy'ibyashuwe na bibiri yabivugiki ku mibereho yacu twabaho dute ubuzima bwuzuye Physically, mentally, socially, and spiritually. Does God have a plan for our physical and mental health? And does a lifestyle really make any difference? We're living at the end of time. Is there a difference that we can make? mbese hari uko dukwiriye kubaho gutandukanye n'abandi mbese imana ni umunyagitugu uhora dutunze urutoki Is your good health a matter of choice or is it just by chance? Let me tell you, your choices can add years to your life or they can subtract. ndagira ngo mbabwire ko amahitamo yawe ashobora kukongerera iminsi yo kuramba cyangwa ashobora gutuma iminsi yawe irangira mbere satani arashaka kugushyingura ngo ugwe mu nzira urugendo rutararangira kandi imana irashaka kugukuza ngo uhagarare wemye uri mutaraga ndagira ngo mbabwire niba kiri muri bibiliya niicyanjye niba kitari muri bibiliya si a big tubona mu gitabo Intambara cyangwa se intambara rusange hagati y'icyiza n'ikibintambara irimbanyije hagati ya kristo na satani yesu ashaka kugusubiza ubuzima satani ashaka kukurimbura satani ashaka kukwambura umudendezo wawe kandi arashaka kukugira imbohe arashaka kukubohesha ingeso zidahinduka nuko ukabaho unywa itabi ukabaho unywa ibisindisha ukabaho warabaswe n'ibiyobyabwenge byawe igice cya cumi na kabiri umurongo wa cyenda twasomye aya magambo mbere kurusika Says the great dragon was cast out. And his names also are the serpent and the devil Jifitani and Satan. And he deceives the whole world. Now, one of the ways Satan deceives you is to make you think that certain lifestyles can give you freedom. itamo yakugeza ku mudendezo nyamara iyo mibereho satani akongorera irakuboha ugahinduka imfungwa iri muri gereza idashyira the devil wants to tell you that it really doesn't matter what you do to your body as long as your heart is okay with god you see the devil always puts in some untrue aspect or false idea with truth iteka ryose satani afata ikinyoma akakirunga mukuri.

nk'uko mubisoma umubiri wacu ni urusengero rwa Mwuka muziranenge muri cya gitabo gitoya cy'intumwa yohana urwandiko rwa gatatu umurongo wa kabiri haranditse ngo ndagusabira kugira ngo ube mutaraga ni ukubona uko utera imbere Now some people say, oh, it doesn't matter what you drink. abantu bamwe baravuga bati icyo wanywa cyose ntacyo bitwaye ushobora kurya icyo ubonye cyose ushaka wanywa itabi ntacyo bitwaye nyamara bibiriya itubwira ko turi abantu bazima turi abantu baremwe mu buryo imana ishaka ko tuyiyegurira umurongo wa karindwi w'ibyashu gice cya cumi na kane tumaze kubisoma inshuro zirenze eshatu ku nsika zacu mubaha imana muyihimbaze muramye yaramye ijuru n'isi kuko muri iki gihe cya nyuma cy'urubanza imana iduhamagarira kwihikuza n'icyubahiro twashobora guhesha imana yacu icyubahiro intumwa paul atanga igisubizo kuri iki kibazo mu rwandiko rwa mbere yandikiye abikora intonice cya gatandatu murongo makumyabiri The price. the price was what our singers were giving us in their song today. The blood of Jesus Christ. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Now, the text that was read for our scripture today. First Corinthians 10 31. Whether you eat or drink, or whatever you do. do all to the glory of God. So we glorify God or we dishonor God, but what we do with our bodies. duhesha imana icyubahiro mu byo turya n’ibyo ibyo tunywa God is calling for people to be completely committed to Him. Our minds and our bodies. Now, there are some lifestyles that destroy our bodies. Smoking cigarettes is one of the most deadly killers ni icha gokavariwechi Mazavanhu. a leading expert has indicated ubushakashatsi bwamaze kwerekana yuko isigareti ntoya yose umuntu atumura bitwara bikagabanya ku buzima bwawe iminota cumi n'ine n'igice mbese ku myaka yawe ugabanyaho buri munota buri sigareti imwe iminota cumi n'ine n'ibice bitanu ngaho tekereza rero niba uko iminota cumi n'itanu irangiye wiherera ugatumagura ni ukuvuga ngo buri minota cumi n'itanu utwara isaha imwe ku buzima bwawe ibyo ni ukwiyahura buhoro buhoro You know, uh, in in the United Kingdom, in uh, England, it's been told that smoking is the biggest cause of cancer in the world. In fact, in the United Kingdom, smoking kills. five kunywa itabi byica inshuro eshanu abantu benshi ndetse byica kurusha impanuka zo mu muhanda birusha no kwicishwa ibiyobyabwenge kwica abantu kwiyahura birica kurusha sida uyiteranyije n'ibindi byago byose gutumura itabi byica inshuro eshanu zose kurenza ibindi byago byose bihitana abantu byagaragaye ko kanseri yo mu bihaha ku mpamvu ya mbere iterwa no kunywa itabi abantu banywa itabi bafite purusa makumyabiri n'eshanu zo gutuma barwara umutima kuko uburozi bwitwa nikotine butuma imitsi se ir para marasso ipfa Second hand smoke is also terrible. So, if, pa if parents smoke in the home, the children have more colds. They also are subject to cancer. For those of you who work in a place where people are constantly smoking, gukora imirimo mugakorera ahantu abantu banywera itabi namwe ntabwo rwose twavuga ko muri ahantu murinzwe ndabasabira kurinda ingo zanyu kwangizwa Don't pollute your workplace with cigarette smoke. God wants you to live life abundantly. By God's power, you can be free from cigarettes. You can present your body a living sacrifice to God. Revelation chapter three, verse twenty-one. To him who overcomes. I will grant to sit with me on my throne. So through the grace and the blood of Jesus Christ, you can overcome bad habits like cigarettes. You see, God wants you to be in good health. Not defiling your bodies. By God's grace you can win.

kumfasha kunesha byambase. ndagusaba amana kumvana mu mibereho ihesha izina ryawe gutukwa kuko nshaka kuguhimbaza nkoresheje umutima n'umubiri wanjye abanyaroma igice cya gatanu umurongo wa makumyabiri aho icyaha cyiganje ubuntu bw'imana buraza bukahuzura nuko rero kubatwa kwawe nubwo kwaba kwarabaye umusozi Strong your addiction to alcohol. No matter how strong your addiction to drug abuse. No matter how strong your addiction to pornography. No matter how strong your addiction to sexual activity, not with your. Spouse. When, when you present yourself to god and you say god give me the victory the grace of god is greater than the addiction god will bless you and help you to find Happy pure living. Matthew seven, seven and eight. Ask and it will be given to you. Seek and you will find it. Knock and it will be open over. God says, Ask me for the power to overcome your addiction. zo kunesha ububata bwawe. seki igice cya gatandatu murongo cumi na gatandatu mbese ntimuzi ko uwo mwiyegurira muhinduke imbataze you are that one slaves whom you obey we need the power of jesus jesus can deliver you from cigarettes and alcohol itabi n'ibiyobyabwenge bigahinduka impunzi kuri wowe yesu ashobora kuguha imibereho mizima itunganye birashoboka ko waba uri hano urwana no kunywa inzoga n'ibisindisha Maybe you even have been tempted or in the past to make your own alcohol. You know, here in Rwanda, they have many bananas. You know, you can make alcohol from bananas. Bananas are wonderful. imineke ni myiza njye nkunda kurya imineke buri munsi imineke rwose irimo intungamubiri ariko imineke uramutse uyiretse ikabora nuko iyo mineke ikaza kujyamo ibisindisha ubwo rero ntibiba bigihindukiye umubiri wawe ibyiza imana izaguha imbaraga zo kunesha ibisindisha iyo ibisindisha byakubase bigabanya imibereho yawe yo kurama bituma guhumeka kuba ingume your nuko uturemangingo tw'ubwonko tugatangira gukenyuka ntabwo nzi uko bikumereye ariko ngenda ndasaba imana ngo uturemangingo tw'ubwonko bwanjye dukomeze kuba twose repeat hari igihe uturemangingo twisimbura tukagaruka ariko uturemangingo tw'ubwonko iyo gapfuye When you lose brain cells, you lose them for life. Now, let me ask you this question Where is it that the Holy Spirit speaks to you as a human being? Does, does, God, does the Holy Spirit speak through your fingers? Or maybe through your toes? Where where is it that he communicates? Well, he communicates with your brain, of course. Right up here in the frontal lobes, we call them. And when you are impairing your frontal lobe,

Wine is a mocker. No, no, no. Strong drink is a brawler. In Zoga, Ziraku, again, and whoever is led astray by it is not wise. Oza, shoot, say, no, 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 no. Why do you think there is a rule for airline pilots that they cannot drink alcohol?

bakanabwirwa ko kizira kikaziririzwa kunywa inzoga ugiye gupima umurwayi impamvu ni uko iyo unyoye inzoga ari ituma imitekerereze yawe ipfapfana Resulting in financial problems. Problems with your husband or your wife. Abuse in the home and on the children. Loss of income and good health. Criminal problems that result. ubwicanyi nabwo bukababera inkoramutima ukabona umuntu agenda yandika umunani atazi kugenda nk'abantu bazima ntukamuseke ariko nshuti jya umusengera jya umufasha uwo muntu akeneye umuyoboro umuhuza na yesu imigani igice cya makumyabiri na gatatu umurongo wa makumyabiri n'icyenda kugeza iyo mirongo itatu na gatatu reka duteg amatwi iki kibazo cya salomo ishyano ninde ufite agahinda ninde uhora yibubuza atagira igisubizo n'amaganya menshi afite inguma nyinshi n'ibikomere ku mubiri amaso ye wagira ngo ni ibishyirira harimo amaraso The wise man answers it. The people, those who linger over wine. You see, don't look at wine when it is red, when it sparkles in the cup. cyagiha mu gikombe nuko abantu bayigotomera bibiliya irambwira ngo ntukwiriye no kureba igihe barimo kwenga vino kuko izakuyobyabibiliya iravuga ngo niko ko salomo atubwira ku iyo vino izakuruma nk'impiri ni iki cyatuma umubiri wawe ushyiramo uburozi bujyana nk'inzoka y'impiri isano tugirana na yesu ituma ibyo bitatwegera But somebody says, now, Pastor, wait a minute. I've, I've read the Bible. I remember a story. It was the first miracle Jesus. Uh, did. And I remember Jesus made wine out of water. abengera akayoga n'amaze rero kubisoma nzajya nyinwa ndi hamwe n'inshuti iki gitekerezo abantu bitwaza kiboneka muri iyo hantu igice cya kabiri murongo wa gatandatu n'uwa karindwi havuga ngo ngaho hari ibibindi bitandatu

iyi vino yanditse aha ishobora gusobanura vinisembuwe ishobora no kuvuga umutobe mwiza muzi ukuntu umutobe uryoha ndawukunda ariko si inkundibisindisha na mba umutobe uraryoha bityo bibiliya isobanura uburyo bubiri cyangwa ivuga amoko abiri ya vino kugira rero ngo umenye neza icyo bibiri ivuga ni ugushyira mu bikorwa ukareba aho byavugiwe n'uwabivuze niba muri kwandikiye mirongo yesaya mirongo itandatu na gatanu murongo wa munani It says, as the new wine is found in the cluster. You know, you go out into a vineyard and you cut the grapes, and the beautiful cluster of grapes. And so it goes on to say, and one says, Do not destroy it, for a blessing is in it. So that wine the Bible calls fresh or unfermented wine. Fermented wine is aged wine. ni vino imaze iminsi myinshi ni vino babitse ahantu irabira itangira kwinjiramo ibi ibyangiza umubiri ibyo twakwita uburozi Nuko rero uyu mutobe muzima udasembuwe ni umutobe utera imbaraga ugasubiza intege muri wowe vino isembuwe irarimbura none twibaze yesu yabahaye iyihe vino Folds. All right, so there were six water jars filled to the brim. Each one held a large amount of fluid. buri cyose cyarimo amazi cyuzuye nuko rero turamutse turebye ikaba ari vino yakozwe abantu bakicara bakanywa isembuye bari gusinda nta kabuza niba yarisembuwe

The Bible indicates that the wine Jesus made, vino Jesu akose, was the pure, fresh juice of the grape. Yari vino ikoswe mumatunda ichogijehabo candywarumutobe. The master of the feast didn't know Jesus had turned the water into wine. When he tasted this, this beautiful drink, in that same chapter, John chapter 2, verse 10, he said to the uh, to the leader of the of the feast, he said to the uh, to the bridegroom, actually. ata abantu benshi mu birori byabo batangiza vino iryoshye maze abashyitsi bamara guhaga bagakurikizaho vini itaryoshye ariko wowe wakomeje kubika vini iryoshye kugeza kuri uyu munota yesu ntiyigeze arema vino isembuye good wine ahubwo bibirivuga ngo yabakoze gitangaza cya vinunziza yari vino idasembuye it gave energy maze ibatera imbaraga niyabarimbura ntiyaturitse ubwonko bwabo ko yese adashobora kurema icyakurimbura ni umugambi w'imana kugira ngo urimbuke ni umugambi wa satani kugira ngo urimbuke kandi yese we ashaka kugusubiza ubugingo. impamvu ikomeye ituma impfu ziyongera ku isi ni abatwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha imana irashaka kugukiza ibibazo yasezeranye kuduha ubuzima bwuzuye musa yaravuze mu kuvanwa mu misiri igice cya cumi na gatanu umurongo wa makumyabiri na gatandatu ati niwumva n'ubwitonzi ijwi ry'imana ugakora ibiyibereye mu maso hayo ugatega amatwi amategeko yayo ucyita ku mabwiriza yatanze nanjye sinzage uteza ibyorezo by'indwara nka zimwe na teje abanyegiputa Listen to this last sentence in Exodus. In, in this beautiful passage. For I am the Lord who heals you. So God says, I want to restore you. In the book of Psalm Psalms 105:37. It says there was none feeble among his tribes. When the children of Israel were wandering in the desert in Sinai, they were free from the diseases that afflicted the Egyptians. You see, it's been shown that. That many of those who lived in Egypt at that time, because they've done autopsies or research on the mummies that they have found. They were dying of many of the same diseases as societies today. ziterwa n'imfu zica abantu uyu munsi zisa nazo indwara z'umutima kanseri gufatwa n'ibindi byose by'uburwayi buhitana abantu obesity umubyibuho ukabije high bdp umuvuduko urenze abantu bapfa indwara nyinshi zihitana abantu kuko batitaye ku mahame mbonera y'ubuzima imana yatanze ariko si ntibite ku byo turya

Herb that yields seed, which is on the face of all the earth, and every tree whose fruit yields seed, to you it shall be for food. Now I have to tell you here in Rwanda, and I'm looking at one of those beautiful hills over there, here in Rwanda, nabonye ko abanyarwanda hano bagerageza guhinga ubutaka bafite maze bakeza imbuto zinyuranye bakeza ibikomoka mu butaka ubyo biryo ni ibiryo bidutera ubuzima bwiza ibyo kurya byoroheje ni igaburo ririmo ibinyampeke n'imboga rishobora gukomeza umuntu uko ni kw'imana yashatse ko tubaho kw'ikubitiro yasabye ko turya ibiva mu butaka n'imboga itubwira kurya ibinyampeke n'imbuto nuko itwongerera imboga igabururo rya Adamu na eva n'ababayeho mbere was a vegetarian diet ko hari ukurya imboga ntibiva mu butaka adamu na eva ntibigeze bemererwa kurya inyama muri edeni ntabwo bigeze bagira umunsi mukuru ngo babage baze kurya saa sita kuko imana yashakaga ko babaho ubuzima bwiteka ryose ushobora kubaza ikibazo uti igaburo rikwiriye, ibyo kurya nyabyo to talk reka tugire bikeya tuvuga ku mirire yacu ikwiriye mu byukuri hari igihe ibyo ngiye kuvuga bitagushimisha kuko abantu benshi bakunda inyama ariko noneho ubwo abantu bakunda inyama cyane ndafatana akanya mvuge niba waziriye nibura se uzaryiziye ariko reka mbabwire iki bibiriya itubwira ko ibyo kurya bikwiriye ni ibyo kurya bivuye mu butaka no ku mboga ntabwo ari inyama ahubwo ni ukurya ibihingwa

kandi murabona ko ngifite imbaraga ndetse mba numva rwose nkomeye ndashimira imana ko yampaye amagara mazima uriya mufasha uriya ukunda kugendana nanjye ariko ushobora kunyarukiraho akanya gato uriya mugore nansi

abantu barakwibaza bati ese wareka inyama ukarya iki nuko rero ukicara ugatangira gushakisha utuneke ibishyimbo amapapayi ibyo si ibyo ni ibiryo byatunga umugabo cyangwa umugore umuryiki Well, I want to tell you this wonderful lady. Doesn't she look beautiful in a Rwandan outfit? <laughs> she fixes wonderful food. Nancy, tell us a little bit about vegetarianism and maybe your family. Nancy Gatoya. ku mirire y'ibihingwa n'uko utegura igaburo ry'umuryango wawe ndabizi dufite umwanya muto ariko iki ni ingenzi kuko turavuga ku bijyanye turashaka kureba icyo bibiri ivuga ngaho tubwire gatoya

mufite imbuto mufite n'ibindi nki nk'ubunyobwa n'ibindi nk'ibyo mufite imbuto n'amatunda binyuranye mufite imboga ishyano ryose think ndababwiye ibyo nibyo twe turya imuhira We eat a lot of grains, legumes, nuts, vegetables, and fruit. And I just want to say that my grandfather was a vegetarian. And he lived to be a hundred years old. So I don't think, I think that. njyewe iyo mvuga ku byo kurya imana yaduteguriye mpitambibonamo umunezero n'ibyishimo imana ishaka ko tugenderamo bidutera ingufu tukumva tumeze neza kandi tukarama

ni ryari abantu batangiye kurya inyama ni igihe umwuzure wari umaze gutsenda isi n'uwavuye mu nkuge. nuko igihe inkugeye yari aho abantu bagiye hamwe gihe amazi yari amaze gukama ibyo kurya byari byabaye bike abantu bikabatwara umwanya bibaza ukuntu bazahinga n'igihe bizerera imana ibaha uburenganzira bwo kurya nimurebe muri bibiri y'ubwanyu mbere y'umwuzure ubigenzure aho muri bibiriya igitabo cy'itangiriro abantu bamaraga imyaka amagana y'igihumbi mbere y'umwuzure nyuma y'umwuzure abantu batangiye kurya inyama imyaka yabo yo kurama irariduka Because they were not eating the best food possible. <laughs> bitabakomeza imana yaduteguriye ibyo kurya igabura uryiza maze imana ibwira inyamaswa zanduye ntizitanduye tangirira igice cya karindwi bizabigusobanurira hari amoko abiri y'inyamaswa Before sin, God gave Adam and Eve a vegetarian diet. kurya ibikomoka ku butaka gusa nuko umwuzure utuma abantu bemererwa kurya inyama kuko nta byari bihari byo kurya ariko imana iba ibemereye yabategetse inyamaswa bakwiye kuziririza n'inyamaswa zemewe inyamaswa zanduye zari ikizira inyama z'izo nyamaswa mbese izo nyamaswa zanduye akazi kazo ni ugukura umwanda ku isi ntimutekereze kungurube nimutekereze inyongurutsi nini cyane nimutekereze ibyo kurya by'ibikururuka mu mazi amahiri ibikeri imitubu n'ibindi byose biba mu mazi Deuteronomy 14. You will find the kinds of animals that are clean and unclean. You know uh, animals that chew the cud. Muzi inyamaswa zuza and that have a split hoof kandi inzara zatuye like a cow Nyinga. and those kinds of animals are allowed to eat <inaudible> like a cow and a sheep inka intama ihene n'izindi nyamaswa nkazo ariko hari izindi mana yavuze ko zanduye maniti ntimukarye inkwavu ntimukarye ingurube izo nyamaswa zategetswe kuvana umwanda ku isi ntiburya inyama izo zo nibura da ntugakoreho ariko abantu batiyewe cyagiye igihe yesa ku musaraba yarabyejeje reka mbaweze ikibazo gishimishije mbese Yesu yapfiriye ku musaraba kugira ngo ingurube zere ntibikabeho ntabwo ari ko byagenze yaje gukiza abanyabyaha si ingurube niba ingurube itari yemerewe kuribwa mbere y'umusaraba na nyuma y'umusaraba ingurube ntirahinduke so god wants imana irashaka ko murya ibyo kurya bizima niba ushaka kugira amagara mazima jya urya imboga n'ibinyampeke ntabwo uzapfukenyutse ngiye ndi umuhamya wabyo ariko n'urya inyama

ibuka imana irashaka ko wowe uba wubakiye kuri yo kugira ngo ubeho imibereho izira amakemwa yohana igice cya cumi na gatanu umurongo wa gatanu kuko ntari kumwe namwe ntacyo mwakora igihe christ atabanye nawe itabi ntuzarivaho nutabane na kirisitu igisindisha ntuzakireka nutabane na kirisitu ntabwo ibyo kurya byanduye uzabireka nutabane na kirisitu imibereho ibereye izakubera umu

With Christ you can do anything in a wonderful way. So Jesus calls you today. Yesu Come to me. Come to the cross. Come to the altar of God. Put your tobacco. Nu right Put your alcohol in Come and bring your destructive relationships and put them down. Put your life on the altar of God. If you're hurting your body right now using bad illicit drugs, put that on the altar of God. If you're overeating and you can't control your appetite, ukayirya ku buryo wowe apeti zawe zakunaniye guhagarika bizane ku rutambiro rwa yesu imana ntiyikore ibitangaza yatumye impumyi zibona abacumbagiraga bagasimbuka nk'abasore nk'abasoreniwyiyegurira imibereho yaweimana izakora igitangaza mu buzima bwawe bwaweimana irashaka guteranyiriza hamwe abantu bayo ikagira itsinda ry'abantu bashaka kubaho neza abo bagahinduka ubuhamya ku batuye isi yuko imana ishobora kugufasha mu mibereho yawe yose mu by'umubiri mu mitekerereze mu mibanire n'abandi ndetse no mu bya Mwuka yesu ati ngwino nsange kandi ntage nzaguha ubugingo nzaguha ubugingo bwiza n'ubuzima bwuzuye niba ngahe uyu munsi bagira bati nyagasani ndagushimira kumpa imbaraga zo kubaho imibereho myiza none ubuzima bwanjye mbushyize mu biganza byawe mfasha ntinduke icyitegererezo ku banyarwanda niba ushaka Imana igufasha kuba icyitegererezo You are thankful for good health through Jesus Christ. Would you just stand to your feet right Amen. now? Amen. Amen. All of you. Eh? Amen. Amen. Beautiful. Now before we close. You know our practice. We give people a chance. duha abantu amahirwe kugira ngo bafate icyemezo cyo kwakira yesu none uvugute mwami, maze igihe numva ibi byigisho nkunda ijambo ry'imana nkunda amahame mbonera y'ubuzima And Lord, I want to join the Bible class. I want to be baptized like Jesus was baptized. I want to join God's special people who are going to proclaim His word at the end of time. And I've never been baptized by immersion. Like nk'uko abantu magana ane na cumi na batatu babatijwe uyu munsi twavuga uti nshaka kwegurira Yesu ubuzima bwanyu maze kwiga ukuri kwinshi ndashaka ko ubuzima bwanjye buhinda icyitegererezo ku bambona none ndashaka kwinjira mu ishuri rya bibiliya reka dusenge turakoze kubw'aba bantu n'ab'igiciro imbere yawe buri wese yamaze kumasha ariko byamutwaye umwanya tuzi ko satani yageragezaga kubatsikamiriza hasi ariko turanezerewe cyane yuko imbaraga y'imana iruta byihabya imbaraga ya satani urakoze kubwiye iyi myanzuro aba bawe rero ubarindire hafi yawe urakoze ko wabanye natwe uyu munsi kandi wakomeje kutubera ingabo idufasha gutsinda umubi iri tsinda urihire by'umwihariko udufashe kugeza nimugoroba igihe turiwe tuganira uko bigenda iyo umuntu apfuye mwana waduhaye byinshi muri bibiriya ngo bidufashe kumenya nuko rero utugarure twese n'imugoroba kugira ngo twunguke byinshi by'ukuri kwa bibiliya udutegurire yesu ugiye kuza mu izina rya yesu amen, amen.